Yewe aryamye neza maze kumva icyo amategeko ateganya. Ategeka. Ategeka. Abamaze Aba. Abashyingiwe nemeye. Uretse gato, indahiro ihabwa agaciro. Njye iyo nkubajije ngo uzi gusoma, ukabinyemerera, ni uko uba ubizi. Iyo rero utabizi, urambwira uti "Simbizi", nkagusomera. Muranyumva mwese? Uzi gusoma? Ababizi rero, aho kugira ngo ujye kwica indahiro y'igihugu, ubikore uko ubyumva, ntabwo byaba ari. Zamura ukuboko gusa, reka mufashe mwese. Hari uwo mfasha, ariko iyo wigize bamenya ko ikintu utazi, ntabwo ngukunda. Subiramo. Jewe, amazina yawe. Yewe aryamye neza. Maze kumva icyo amategeko Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe, nemeye ko nta gahato ko wowe, amazina y'umugore wawe, umbera umugore, umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje, tukazabana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Akoze uragurana na madamu wawe, urazamura ukuboko k'uburyo hejuru, urasubiramo iyi ndahiro. Njyewe, amazina yawe, maze kumva icyo amategeko Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe, nemeye nta gahato ko wowe Hatambineza, umbera umugabo, umbere umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje, tukazabana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ategeka abashyingiranywe, Ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe, nemeye nta gahato ko wowe Twambazimana Angelique, umbera umugore, umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje, tukazabana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda, uko Repubulika y'u Rwanda, uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda, uko Repubulika y'u Rwanda, uko amategeko uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. abiteganya. Yakoze. Nemeye nta gahato ko wowe ndayambaje umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Bana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije Kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Agurana na madamu wawe, urazamura ukuboko k'uburyo hejuru mu ijwi riranguruye, ngaho. Yewe Ingabire Marceline, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Simba Theoneste umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Mu ijwi riranguruye. Jewe, amazina yawe, Yewe Ndabagerageza Jean Baptiste, maze kumva icyo amategeko maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe, nemeye nta gahato ko wowe Uwimana Rachel, umbera umugore, umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje, tukazabana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije Kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe Uwimana Rasheli, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Nzabagerageza Jean Baptiste umbere umugabo tukazabana uko twabyiyemeje, kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Turabisinyira. Yewe Niyibizi Rwigimba Louis, umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Muringa, maze kumva amasezerano ya Bendantunguka Boniface na Bambaze Tasiel, Hatambineza na Ntacyo Naze Primitive, Simba Theoneste na Ingabire Marceline, Ndatimana Daniel na Dushimirimana, Babona Mpoze Emmanuel na Nyirarukundo Beatrice, Nibyisi Elias na Dushimirimana, Ndayambaje na Twambazimana Angelique, Nzabagerageza Jean Baptiste n'Uwimana Rachel, bagiriye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, kuva ubu nemeje ko Bendantunguka Boniface na Bambaze Tasienne, Hatambineza na Ntacyo Nanze Primitive, Simba Theoneste n'Ingabire Marceline, Ndatimana Daniel na Dushimirimana, Babona Mpoze Emmanuel na Nyirarukundo, Nibyisi Elias na Dushimirimana, Ndayambaje na Twambazimana Angelique, Nzabagerageza Jean Baptiste n'Uwimana Rachel, bashingiranywe kuko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka.